Ariko nawe barihangana. Ubu byari binyikoreye binjyana he? Nabikora igihugu. Urashize toka satani kwa jina la Mure niko wambwiye ngo ibyo uzakora ngo abantu bazumirwa, ngo nanjye ubwanjye nzumirwa, ndumiwe koko, ndumiwe, ndumiwe. Gusa wowe n'izo mvune zawe bite byawe? Gusa uri kubabara, ariko rero reka nkubwire, nawe uri igisazi rwose, ukora ibintu nk'ikigoryi. Cya gipangu wasimbutse wabonaga ukuntu ari kirekire? Niko kiriya gipangu wasimbukaga, wagiye ugura inkweto nziza nk'izi zanjye ko nari naje. Basi se wari urimo uratwara ikira? Nituriya ni utuntu twatumye uvunika bene ako kageni. Ariko amasafuriya saa inzo wakintu yo tuyagurisha bujyama. Twanashiriwe ubuse ko ahise ashira. Ariko uranabizi muvandi, kuva navunika narabutse sibyo. Uramuzi uriya muntu uriya bita Simbizi ategera abantu mu nzira, sibyo? Dore we kandi nta n'imvune bataka. Twebwe duhindure gahunda natwe tujye tujya turategera mu nzira. Uzi ko urusimbwa ebyiri mwana. Nta kibazo, uri kumwe n'imbwa aba nyina ari umusega, twakomeza. Twagiye. Ariko none turambura ndetse. Turambura kuvuga ngo ako kantu ni tuzajya tubateka mu nzira, ibintu byo mu rugo byatuvuna amani. Ariko banza igiciro muri. Iriya kote ndabitwaye. Ni 10,000, nta koti iti ni 10,000. Oya, Ni ukurikodesha kandi. Urabona ni aha ni muri karitsiye, sibyo? Turamutse, sibyo, turamutse tumwamburiye hano badukurikirana, wowe mukurikirane aranyura aha ngaha, tuzi twikubitaho burage, tureba aho anyura natwe. Nahinduye ikiganiro, duhindure ikiganiro tunywa. Ndumiwe, ndumiwe, ndumiwe. Twatwitse koko. Ndumiwe, ugize ngo ndumiwe. Twatwitse koko. Ndumiwe, ndumiwe, ndumiwe. Ndumiwe, ndumiwe. Toka satani kwa jina la Ariko sha mu Ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi. Ndumiwe, ndumiwe. Niko wavuze mure, niko wambwiye ngo ibyo uzakora ngo abantu bazumirwa, ngo nanjye ubwanjye nzumirwe, ndumiwe. Wa kintu uretse kubeshya, urabona abakiriya badusiga bagiye kubapfumu naho yaranze wa kintu. Hagiye ariko ibyo ari byo byose turamusangayo, ntashaka kuzimu twamusangayo. Ntabwo uratinya bwo kwiba abapfumu. Mwana, nayo mpamvu uvunika wowe. Twese byaranze sha, so ko tutanasinze umupfumu ntabwo imyuka mibi. Ajya kwiba wowe ugasenga. Subira inyuma, subira inyuma! Mu ndaro z'abakuru nta muntu winjira gutyo. Turuka hirya iriya kandi usukambaka. Geraho wiharenga. Uragenzwa n'iki? Niba ari umukiriya wundi uje atari wowe, haguruka, iruka, genda, iruka, genda. Ega Niko wavuze, niko wambwiye ngo ibyo uzakora ngo abantu bazumirwe, ngo naje ubwanjye nzumirwe, ndumiwe koko. Ndumiwe, niko wavuze, ndumiwe, niko wavuze. Ugize ngo iki? Ndumiwe. Dagararuka niwo binteye byose. Banza ukuremo izo nkweto, urimo urakandagira abakuru nta n'isoni. Kuramo inkweto zifunze, ntabwo zemewe mu bakuru. Genda uzikuremo inyuma iriya, kandi ugaruke amaboko yose ari hasi, ugendesha amaboko. Ngaho injira gake gake. Yego, shikariya, yego. Kandi wirinde kuvuga amagambo menshi udasakuriza abakuru. Yego mwana, akira abanza umwe ku maraso y'abakuru ko bagereye mu nda. Rekera. Ngaho utangira uvuga, uragenzwa n'iki? Ibi bintu ni wowe bizanye? Ndumiwe, ugize niko wavuze. Ndumiwe, ndumiwe, niko wavuze. Ugize ngo iki? Niko wavuze. Ngaho rero dore umuti naguhaye. Fata irigi uzagenda urimenereye muri kontwari mo imbere. Yego, iryo ni iry'abakuru, uritware neza, cyangwa ritware manga ritaza kumeneka. Ikindi ndabona iby'ingenzi wabizanye. Harabura inkoko y'ibara rimwe, inkoko y'ibara ry'umukara gusa n'ikirokoroko cyayo gitukura. Yego mwami, yego. Iri hehe ko nayo wazanye? Mwami, inkoko nayibuze ariko ngiye kuyishaka. Yewe, ugasurufa biri bugendere. Ngaho usigaye telefone, itereka telefone. Uzaza kuyitora ari uko wazanye iyo sake y'ibara rimwe ry'umukara n'ikirokoroko cy'umutuku. Maze telefone kari nkoresha. Tereka ariko ntukabarane n'abakuru. Ngahirukanka izo nkweto kandi uzambare aho ntareba. Ayiwe, genda. Ndabona inzoga y'abakuru ishizemo, kajya kongeramo iyindi. Museke mugororoke mfura zacu, ko ndeba indaro zirimo ziratakara we. Imyambaro y'abapfumu irimo iratakara. Kirimo Cyapfubiribwa n'abapfumu. Kiba. Telefone. Utu tuntu ko nabonaga tworoshye. Tuno tungana gutya igisore nawe. Ariko wanguye ariko wamureze ko biremereye we. Warupfuye ndakurahiye. Niko wambwiye ibyo uzakora ngo abantu bazumirwe, ngo naje ubwanjye nzumirwe, ndumiwe. Niko wavuze. Ariko naho barihangana, ubu byari binyikoreye binjyana he? Nabikora iki? Toka Satani kwa jina. Replay, ya replay, ile ya replay. Ngo ibyo uzakora ngo abantu bazumirwa, ngo naje ubwanjye nzumirwe. Ndumiwe koko, ndumiwe niko wavuze, ko wavuze. Ndumiwe niko wavuze. Ugize ngo iki? Ndumiwe, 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 ndumiwe niko wavuze. Twatwitse koko. Ese mwavuga ngo mukomeze mwicara ku igare, muri kujya? Tugeze mu mujyi, mu mujyi. Aba ni abantu murama bitatu. Oya, ni 1000 man, ni 1000 man. Mu mujyi tugende mwana, 1000. 500. 1000 wakintu ugenda Mumvire ku man. igare, mumvire. Nta kibazo, nta kibazo, turayaguha, turayaguha. Poli, wicaye neza. Ari neza cyane, ngira imbere gato. Duhaguruke none. Wakirukatse wowe, wahagurutse tukagenda. Ko muranyirukansa munjyana? Erega murampa ibyanjye. Tena hayi de baby yanjye wewe. Murabimpaye. Ndumiwe, ndumiwe, ndumiwe niko wavuze. Ndumiwe, ndumiwe. Don't run! Murife! Murife, don't run! Ndumiwe. Angana pariko mu kibiti n'amabuye, muravayo mukajya hehe? Byagenze bite? Umupfumu bigeze umupfumu nawe mwanyibye se? Byabagendekeye gute? Umupfumu, muze mbajyane kwa pasiteri abasengera ibyo bintu murimo by'umupfumu. Muze. Pari, pari. Arabasengera, arabasengera. Nanjye niho ndi kujya, tujyane, tujye gusenga. Tujyane. Tugende. Umupfumu, ariko ntimusongere kwiga, musongere. Ndumiwe, ndumiwe, ndumiwe niko wavuze. Twatwitse koko. Ndumiwe niko wavuze. Ndumiwe, ndumiwe niko wavuze. Ndumiwe, ndumiwe niko wavuze. Yego. Mwiriwe, pasiteri. Yego. Pasiteri. Ngo bimeze bite? Muraho neza? Muraho. Ese nashimwe. Aba bahungu rero bahuye n'ihungabana ry'abazimu baba bakuye ku mupfumu, ahubwo wabasengera ibi bintu bikabavamo. Ni icyo kibazo bahuye nacyo? Yego. Yewe, ndabona bahungabanye cyane byo. Yewe, abo ubu ngubu rero ndi mu mwuka, abangaba ndabakoraho ryaka. Yego. Urakoze ahubwo kubazanye. Yego. We ngo uragiye? Yego, ndagiye. Ababo rwose ngiye kubitaho ni nonaha. Yego. Ndi mu mwuka neza neza, ndaba mu kanya birabibaye. Umunsi sengera nonaha, murataha muri bashyashya, muraba muri bashyashya. Nimwicare hano, nimwicare hano, nze basengere mu izina rya Yesu. Nze nzane Bibiliya, kandi murafashwa rwose, biremera, biremera, sibyo? Ntimufite kwizera se? Yego, reka nze mbafashe, sibyo? Sawa. Ngo murashaka ko babasengera sha, mutarampa ibyanjye. Ngo babasenge? Nta muntu n'umwe ushobora kurya utwanjye ngo aduheze, ntibibaho. Ngewe simba, nta muntu warya utwanjye ngo aduheze. Nibagenda ahubwo, ariko buretse barabinsubiza. Ndumiwe, ndumiwe, ndumiwe niko wavuze. Ndumiwe. Yaranyishe wakintu twibye benshi, ariko uyu nguyu we none aradukoraho. None se reka nkwereke, ashakisha bisheje banashizemo umuriro. Oya, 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 burese, oya, burese, sigaho telefone uteturuka nawe. Oya, bende, sigaho telefone. Izera kandi tubana ko. Oya, yisigaho ngo ko tubana. Atari wowe byasigara bikunisha. Ngiye kwicaringa. Ngwino turebe ko yinjiza. Ayo ndakwe, oya, dire. Turebe na mariske sha. Ngwino. Ah mwana, siko yishaje atari ubwoko bumwe mwana. Wacyangije byose. Teka yanze mwana. None se kamwereke, sibyo? Wowe hamagara Simbizi, sibyo? Tumutire sharije. Asase nini ndazitanga. Burese urajya n'iyi y'inyubure. Reka mbe naniyicariye ubu umutima uraruhutse. Umutwaro umvuyemo. 078. Ndumiwe. Ndumiwe niko wavuze. Allo? Allo? Garurira ibyanjye. Jesus! Jesus! Muri badasi! Oh, sorry, don't cry, don't cry. Muri fe! Ay! Muri badasi! Ndumiwe. Ndumiwe. Ugize niko wavuze. Ndumiwe. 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 Ndumiwe niko wavuze. Ugize ngo iki?